ibinota mirongo ine n'itanu isanzwe irangiye, wongeyeho iminota ibiri y'inyongera. APR Football Club ubusa, Kiyovu Sports ubusa. Ngayo nguko rero umupira nukurangiye hagati y'ikipe ya EPR n'ikipe ya Kiyovu Sports, birangiye ari igitego kimwe ku busa cy'ikipe ya EPR. Urabona ko mudu cyangwa se ibyishimo ni byinshi kuri stade Kigali Pele Stadium kurani rw'ikipe ya EPR. Ambiance ni yose, hakurya bari gucuranga ingoma, kuvuza ingoma imini hano igitambara, bafite brand nini cyane mu kibuga hagati. Urabona ko ibintu biryoshye kabisa nyuma y'igitego cyatsinzwe na Mugisha Gilbert barafinda cyaje gusoza umukino. Urabona ko ikipe ya EPR kabisa yishimye, ndabona bafite bandole nini cyane hano hagati mu kibuga, bameze neza kabisa. Nibyo byishimo byacu ni ukwandira intore y'umwashi internationali. Iki gikombe tugitwaye, nibwo twagikoreye mugitwe mwagikoreye se byatashye. Iki gikombe umuntu wa mbere wagitura we ku giti cyawe ni nde? Umuntu wagitura ni abayobozi ba EPR fonde wacu, ndetse mutuye kiyo gikombe kimushimishe, byongere kubafana ba EPR, kubakunzi ba EPR by'umwihariko mu Rwanda hose. EPR intore y'umwashi nzira nziza Jean Claude, nituye mu Rwanda hose cyane cyane chairman wa EPR. Muragitwaye ariko mutwaye, mwibuke mutwaye kimwe mu marushanwa atandatu. Urabyumva uti ikipe EPR nubwo igitwaye aho ntiyaba iri kugenda isubira inyuma, kuko mwitabira amarushanwa atatu mutwaye. Njyewe igikombe ndishimye cyane nka papa cyangwa Nyakabungo, kuko ni igikombe ntwaye ikipe ya kabiri bita mukeba bita Rayon Sports Gacanga Intabire. Nyirusha amanota yanjye 12, ubu nyirusha amanota angahe? N'ubu aracyari 12. Noneho ujyane umbwire mukeba wanjye w'umugore wanjye bita Gacanga, ubutaha ntabwo nzaba nyirusha amanota 12, nzaba nyirusha amanota 25. Kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amanota ku muntu utwaye igikombe agira, sibyo? Noneho ujyane umbwire abayovu ngo bazahore bicaye neza. APR FC ni ikipe y'amahoro, APR FC ni ikipe y'amahoro. Yari yitwaye, yari yambaye iki? Yari yambaye ikoti ry'umweru, yari yambaye ikote ry'umukara, yari yambaye karuvati imena igituza ikarimbura abarezi. Urameze neza, mubarize niyo ba
baraje urabeho gasenyi n'abafana bawe urabeho Kiyovu urabeho Kiyovu urabeho Kiyovu n'abafana bawe urabeho Kiyovu akengukore ukuntu hano hambiye se hari nyitwa bafana bikipe ya APR kabisa nurujya nuruza kabisa mu kibuga hagati nko mibona hano muri pere ibyishimo n'ibyishimo abakinyi bari kwaterwa bakabashira mu kirere ubona ko ibintu ari sawa cyane ababyeyi abantu bajye batandukanye baje hano kugira ngo barebe ku gahunda zifashe abafana ni benshi bari guterura abakinyi ibintu hano ko biryoshye ku ikipe y'ingabo z'igihugu kabisa itwaye igikombe cya 2022 cya shampiyona bone bafite brand nini cyane hano mu kibuga kabisa abafana bishimye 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 cyane abafana barishimye cyane abafana barishimye cyane ikipe APR nyuma yo gutwara igikombe cya shampiyona cya 2022 mu myaka 31 yonyine amaze babayo hano mu Rwanda babigezeho nyuma yuko batsinze ikipe ya Kiyovu Sport igitego kimwe ku busa kuri uyu munsi kabisa w'itariki 20 z'ukwezi kwa kane 2024 kabisa abafana ni benshi ni benshi ni benshi ni benshi ni benshi ni benshi kabisa hano abafana rwabisa ntago bashaka kurekura Mugisha Gilbert barafinda ubahesheje igikombe nyuma yuko atsinze igitego kimwe rukumbi cyabonetse muri uyu mukino basezera batsinda ikipe ya Kiyovu Sport hano batsinda ikipe ya Kiyovu Sport hano Okay mu byukuri nkuko ma interview okay mbanje kugushimira ndigikone international sibyo ngira ngo mwese murabizi ngira ngo ukuvuga ngo ibyishimo bimeze gute ngira ngo ntacyo mutari kubona amasa arabaha sibyo iki gikombe ubundi twagombye kuba twagitwaye kuri AS Kigali sibyo AS Kigali idukirira minshi urumva ari kubonye umukeba yuko dutwaye igikombe tubimerita tuyirusha amanota 15 kuba dutwaye rero tuyirusha amanota 15 APR yarabikoreye sibyo habe mu kibuga habe wabonye yuko kubafana wabonye ubwitabire ni bwinshi mu kibuga wabonye yuko ibintu byagenze neza wabonye yuko nibwo bwa mbere APR twaye igikombe irusha umukeba amanota angana gutya sibyo abafana ba APR mwitabira ku match akomeye nk'aya usanzwe ku yindi mikino isanzwe gukina n'ara makipe andi ntabwo umuntu akunze kubona kubera iki erega bara bifite akazi boss yakwirukana sibyo ntabwo bari ko kazi konyine sibyo ubundi abafana ba APR tugira akazi tugira akazi ntago twebwe tuba dutunzwe na match zonyine sibyo ubundi ntago washyira match mu mibyizi ngo uzabone umufana hano twakiniraga kwitara dukina saa 12 mukabona umufana yuko ameze neza umufana ari mwinshi mwarabonaga twarakubitaga tukuzo ariko ubu ngubu ntago wafata match uyishyire saa 9 noneho reba nk'iyi derby ngira ngo abafana mubonye uyu munsi mwakagombye kuba mwakubye nk'inshuro ebyiri mubonye kuri aba bafana mubonye ahangaha sibyo ntabwo wafata match ya saa 9 rero abanyamakuru nuko njya numva mubitinda wa mugira gute ntabwo wafata match ya saa 9 uvuge ngo ngabafana ngo turabagaye umukino wubonye ute urangiye mutsinze igitego kimwe uyu mukino ni shuwadiru abonye ko n'umufana ari shuwadiru ngira ngo umukino wari injyana muntu kandi noneho buriya iwanyu watetse isombe ugakiramo ikinono uyisombe uyirya imeze neza uyimena hejuru umuceri kinono kikaba kiri hejuru ikinono cyo hagati sibyo abarisana niyo mushyitsi aje arishima ngira ngo niwaje kureba iyi match uwo ari we wese aryohewe n'iyi match sibyo match yari ifunguye ku mpande zombi abayovu bari bikarakashije ngo ntago ngo APR yadutwariraho igikombe banuza bariya ba sefu ngo ntago bishoboka ngo ntago APR yadutwaye igikombe none se ubungubu munyegereje sefu ibyo yatangazaga nibyo akinye koko ngira ngo mubonye umupira wa APR ikinye sibyo umupira wa APR ikinye rero ni wizaho rikina ngira ngo nayo 15 ntabwo twiraye ntabwo twiraye twebwe turashaka gukomereza turangiza imikino yacu turusha Rayon Sports nk'amanota 25 Felicitations gutwara igikombe ariko se jyewe icyo nababaza mutwaye igikombe ni byiza ariko se murifuza impinduka mu ikipe ya APR dore ko bivugwa yuko Cherif Roger ngo mutamwemera murifuza ibinduka cyangwa iko ikipe twa igikombe mukomerezeho nje abanyita gacuma gikona dutwa igikombe turanishimye kandi gutwa igikombe
Foroje Christian ntago ntago tumwemera Foroje turashaka aho bita Chevrier uriya mukinyakame uriya mwarabu nimba atari n'umwarabu simuzi ariko wa Madrid ngiye gacuba gikona nkure mwibure sekere gikombe tuwagitwaye kaye kugitwara kwacu turabyishimiye kaye kugitwara n'umunezero Felicitations none wowe aho icyo nicyo ahubwo nkomozaho abakinnyi b'ikipe mwaguze abanyamahanga iyi sezo tuzi ko mugiye gutwara ibikombe byananiranye no kugera mu matsinda ya CAF Champions League mbere yuko mutabigerwa mu kinisha abanyarwanda none nabyo byarangiye mu nyajwi na piramide abakinnyi b'abanyamahanga bahari bagumeho cyangwa abasimbuza oya niba ibiruka ongeremo Ibirori hano kabisa ni sawa cyane nkuko muri ko murabireba urabona ko ikipe ya APR brandinze kabisa ibintu bimeze neza murabireba urabona ko ibintu ari sawa cyane hano kuri Kigali Pele Stadium turakomeza rero tuvugana naba afana tugumya tureba aka karasis kabisa urabona ko ari ibintu bimeze neza umutekano ni wose abantu bararya amaserifire kasi nakubesha ariko n'ubuzima n'ubuzima APR irishimye cyane bana guhutaza urebye nabi APR irishimye brandi nini cyane baragenda bareba kuntu gahunda azifashe kabisa rero njewe muri kureba nitwa Ejitos ndabereka ko stade imeze neza abafana ba APR ni benshi cyane kuko mwagiye mubyumva ama interview atambutse mwagiye mubabona barishimye cyane ariko icyagiye kigarukwaho baravuga ko umutoza Thierry Foroje n'ubwo yagitwaye rwose ngo bibaye byiza ya ahinduka muri rusange rero reka twebwe navuga ko dusore jangaha reka tubashimire hanyuma tujye gukurikira ikiganiro n'itangazamakuru uru n'urwa Gasabo Sport murakoze cyane nari niyo yita Ejitosi ciao ciao